Yo, reka twikomereze. Pushpa yaje hano yiyiziye ku mwaro ku bakire, ubundi bajyaga babigura bakabijyana hanze. என்ன வேணும்? Urinde. வந்துக்கோம். Turashaka guhurana mu ruganda. யாரா அவங்க? We, abone bande? Syndicate. We, banyita Pushpa, nanjye mba muri sendika yacu. Duturutse Tirupati, tuje kuganira kuri business. எட்டு நாள்ல ஆரம்பிக்கும். Winsakuriza wakikorye. ஏய், எதுக்குடா ஏன் காதுல Gusakuza. பிஸியா இருக்காரு, யாரையும் Umva, boss arahuze, ntabwo abonana namwe. Murugan sir யாரையும் Babyumvishe, mu ruganda arahuze, ntabwo abonana namwe, mugende. முதல்ல அந்த ஆள Urabizi. புஷ்பாவோட வெயிட் Boss wanyu, ugenda umwereke kano kantu, arahita yizana. அதான் நம்ம visiting card, அத கொடுத்தா We, numwereka ako kantu, arahita amenya abashyitsi bamusuye. Boss bamuzaniye igice cya giti. Boss yarasika ari inzererezi zije, ariko umuntu wese ubonye kino giti amenya ko abonye zahabu. Murugan sir கிட்ட. Baramanutse baza kunywa agacyayi. Hano mu Buhinde bagura utuntu tw'uducyayi mu turahure. Tea எங்கேயும் போக வேணாம். Yo. மழை இங்க வருவாரு பாரு. Abakire bahise bamanuka biruka, babonye umwana ufite imari, urebe. என்னப்பா இது? Ibi ni ibiki? ஏன் சரக்கு? நான் பிசினஸ் எப்ப ஆரம்பிச்சனோ அப்ப பார்த்தது. Umva, nari maze igihe kinini nabona igiti nyagiti kimeze gutya. Batuzaniraga ibidafite umwimerere nk'uyu sha. கோல்ரா இது. Iyi ni zahabu. ஏழுமலையான பார்க்க எவ்வளவு உசரம் ஏறணும். Uzi imisozi abantu burira ngo babone ibigirwamana? அவ்வளவு கீழே இறங்கணும். Niwo musozi muremure சரக்கு. Twuriye tugiye gushaka ibiti bifite umwimerere uhambaye. துட்டு கட்டுறவனுக்கு தெரியாது. Bari abantu bagenda babizana, cyangwa se babandi nyine bazana ibintu mu buryo bw'amagendo, bakugurishaga biriya biti, ntabwo bazi agaciro kabyo nkatwe tujya kubyitemera. Njye natangiye mbyitemera, niyo mpamvu ibiti nanakuzanira bihabanye n'ibyo bariya bandi bakuranguzaga, bariya bacora. Ahita ahamagara amakamyo. Umukire yajyaga biba akavuga ngo kugeza ngo ibikamyo ku mwaro ngo muri Chennai ngo ni kure cyane, guca ku mabariyeri menshi, akabaha 250,000, we akarya 2,000,000. Urumva uwo muntu ukuntu yabibaga. None umwana ariyiziye, nawe amakamyo yagejeje ku mwaro, aza kumurika imari azanye. அதுல 10 ton load இருக்கு. Buri kamyo irimo toni 2. மங்களசிங் கிட்ட பேசிட்டு நான் Reka mbanze mvugane na Mangara Nasiri nu. Umva. இனிமே மங்களசி Mangara nta nitwe twajyaga tumuranguza ibiti akabikuzanira ukamwishyura. இல்ல. Ntabwo tuzongera kubimuranguza ngo abikuzanire. Exactly. Niyo mpamvu ngiye kujya mbikwizanirira. அது வந்துதான். Hey! கட்ட வேணுமா வேணாமா? Urashaka ibiti, ntabyo ushaka? Urebe, dore aba abakire hejuru. ஏய், கடை மூடு. We, funga umuryango twijyanire imari yacu. ஏய், மங்களசிங். Oya, Mangara Nasiri ni turamutinya twese, kandi niwe twaranguragaho. நீ பிசினஸ் செஞ்சிருவியா? None se weho ntazakwica, musore? அவனை எழுத்துட்டு உன்னால கட்டை வாங்க. Urashaka ibiti, ntabyo ushaka? எதிர்த்த எல்லாருமே மேல. Umuntu wese uhanganye na Mangara na arapfa. நிறைய பேர் வந்திருக்கலாம், ஆனா எதுக்கு வரேன்? Hari undi muntu wigeze ubona uza kukugurisha ibiti? Njye ubwanjye naguhamagaje telefone ya Mangara Nasiri nu உன்னைய வாங்கி ndi mu rugo rwe mbere yuko nza kukugurisha ibiti. யாராவது Niho ntandukaniye n'abandi bantu. திமுரு. Ariko urinde, musore? யார்கிட்ட பேசுற? Uri kuvugisha uramuzi? கொண்டாடி பாட்னா. Umva, ngiye Kondaraya, ndi umufatanye Kondaredi, ndi umufatanyabikorwa we. பேசுறது. Niwe wanyohereje hano, Kondaredi. கொண்டாரடியா. Hey, kumbe ukorana na Kondaredi. Kondaredi ni wa wundi wamuhaye imigabane 4%. போன குடுறா. Ariko akamubwira ati nuriza ibiciro bakaduha menshi, uzarya 50, nanjye rye 50. Niko bumvikanye. கொண்டாரடிக்கு ஒரு போன போடு. Hamagara Kondaredi twumve. Phone அடிக்கணும். Tubanze twumvikane ayo muzajya muduha kuri toni. அதான் என்னன்னு செப்பு. Muzajya mwishyura ngahe? Hello. Alo, yahamagaye Kondaredi. Muvandimwe Kondaredi, Pushpa. ஆனா காணாம போயிட்ட. Kumaze iminsi 2 warabuze, wagiye? வந்துக்கண்ணா. Nagiye muri Chennai. Kubera iki? ஆ. முருகனை சந்திச்சுட்டு வரத்துக்கு. Naje guhura n'umukire bita mu rugani, mu rugani. டேய் ஜக்கா. நான். என்ன முருகன் கிட்ட போய் Mukinga ngo yagiye guhura na mu rugani we. Murugan எதுக்கு போன? Ninde waguhaye uruhushya rwo guhura n'abakire bakuru weho? கொண்டாடி தெரியாத. Kondaredi ntabwo yari azi ko twaje hano kudiringa n'abakire. Yaje yizanye, nta n'umwe abwiye. உன்னை பார்ட்னர் ஆக்கி பக்கத்துல உட்கார சொன்னேன். Kubera twaguhaye 4%, wumvishe nawe urenze cyane ku buryo utangiye kujya guhura n'abakire bakuru natwe tutemerewe guhura nabo. Ubundi umukomisiyoneri yari Sirinu. 1.5 கோடி. Umva, 1.5 miliyoni murayirya wiki. வந்து 1.5 miliyoni kuri toni niyo bashaka kumpa. எப்பயும் போல Kandi twajyaga duhabwa 250,000. 1.5 miliyoni murayemera இருபத்தஞ்சு லட்சத்துக்கு மங்களம் cyangwa murakomeza murye 250,000? முருகனுக்கு கொடுக்க போயா. Byantwaye byinshi kugira ngo ngere kuri uyu mukire njye kudiringa. Kuri buri toni bajyaga baduha 250,000, bagiye kujya baduha 1.5 miliyoni. Murayemera? 1.5 miliyoni, barikanze. எனக்கு புரிஞ்சிச்சுன்னா. Muvandi, uri kunyumva? Ibaze kuba wahembwaga 250,000, bakakubwira ko ugiye kujya uhabwa 1.5 miliyoni. மங்களம் scene இல்லைன்னா உனக்கு business தெரியும். Okay, mbwira mu rugani, mubwire ko udashaka ko atugurira, agumane amafaranga ye, ukomeze ujye urya ya sirino 250. அண்ணனுக்கு அவ்வளவு தைரியம் கிடையாதுன்னு. சரியா? Mbwira. அடிக்க தைரியம் இல்லாதனால இத்தனை நாள் காத்திருக்கல. Impamvu iyo niyangaye iki gihe cyose si uko nta mbaraga nari mfite. மங்களன் சீனி ஏமாத்துறான்னு தெரிஞ்சதுக்கு அப்புறமும் N'ubundi Mangara na sirino yaratwibaga. இந்த டீல் எனக்கு okay. Deal yirangize, 1.5 miliyoni tuyirye kuri buri toni. Mbega kuba uyu musore yazanye amatoni menshi, ariko kuri buri toni azajya afataho 1.5 miliyoni. Muvandi, இதாட்டம். Uribuka se ko wambwiye ko ninongeza amafaranga இன்னைக்கு பார்ட்டியில 4% nafataga bizavaho, nzajya mfata 50, nawe ugafata 50? இப்ப கட்சிக்கு நேரம். Urabyibuka? Yayamwemereye azi ko bitazakunda. Sasa abantu barahinduka, umuntu akubwira ko amafaranga abonetse mwagabana, ariko ayo mafaranga yaboneka akumva yarya wenyine kandi ari we wayazanye. Dore ngarababara. Ubwo ni ukuvuga ngo buri musore wacu agiye kujya afata 750,000 kuri buri toni, aho yari asanzwe afata 4%. Kandi nubwo yafataga 4%, wabonaga ko yari asangiye gusa neza. Ubu agiye kujya afata 750, n'uyu afate 750. உங்ககிட்ட கொடுக்க நீ. Yarabyemeye, bagiye kujya bayagabana. Tuve hariya, tugaruke hano. போலீஸ்ல போட்டு கொடுக்குறியா? Gute abapolisi bamenye aho turi? Bano ni babandi bagiye kurabura polisi. Papa wa mukobwa nawe yaramenyekanye sasu. போலீஸ போட்டு கொடுத்தாலும் தெரிஞ்சதுக்கு அப்புறமும் ஆ? Mugiye kuduteza polisi, ubundi muramubaza iki? Baramurasa. Bano bigeze kurabura polisi, baza kuri wa musaza. டேய், எனக்கு எந்த சம்பந்தமும் இல்லையா, எல்லாம் அவன் தான் செஞ்சு. Uriya murashe niwe wabikoze, njye ntabyo nakoze. என்ன செஞ்சேன்னு தெரியும்லடா. Ko wari ubizi ko yatugambaniye kuri polisi. பின்ன ஏன்? Yego, nari mbizi. Kuki utatumenyesheje ko polisi igiye kuza? Cyagiye polisi z'ibiti bakabijugunya mu mazi. ஆசை காட்டுற பையன். Umupolisi yadushukishije amafaranga. பொண்ணுக்கு கண்ணால பண்ற. Kandi nari nkeneye amafaranga yo kugira ngo umukobwa wanjye abone umusore umurongora. Mu Buhinde nyine ushakira amafaranga y'inkwano umukobwa wawe. Ati umupolisi yaduhaye amafaranga, kandi mfite umwana w'umukobwa nakumbaga gukorera ubukwe. பொண்ணா? Eh, ugira umwana w'umukobwa? Yaraba. We yagira umwana w'umukobwa mwiza se. Iki ni cya kigori gikunda abakobwa, kandi ngahura nabo rimwe gusa akajugunya. கல்யாண வயசுல உனக்கு Ufite umukobwa mukuru se hanashya? அன்னைக்கு சிரஞ்சீவி Umva, uribuka umukobwa twabonye twagiye kureba filime, ukamukunda mwiza? அந்த பொண்ணு இவமா? Eh, wa mukobwa w'icyuki ni umukobwa we. நல்லா இருப்பாளடா. Eh? அன்னைக்கு தூரத்துல. Naramubonye sha, mubonera kure, ariko munyibutse ni mwiza neza. நல்லா தான் இருக்கும். Ntacyo atwaye cyane. சரி, அப்ப அவளை வர சொல்லு, பேசிடுவோம். Mubwire uwo mukobwa waze duhure. Bahise bahamagara umukobwa ngazi. ஏய், இங்க போடுங்கடா. Murambo muwushyiraho. ஏய், நீங்க Umukobwa bahise bamuhamagara, agira akamoto agendaho. என் அப்பா எங்க? Papa wanjye ari he? என் அப்பாக்கு என்னாச்சு? Eh? நில்னா, அவருக்கு என்னாச்சு? என்ன பண்ணீங்க? என் அப்பா. Umukobwa barama we, dore ikigabo. டேய் பூசப்பா. Busapa. பார்க்க நல்லா Ko wari wambwiye ngo uyu mukobwa ntacyo atwaye, சினிமாக்காரு மாதிரி. None nkaba mbona ari icyuki, ameze nka ba bakobwa bakina amafilime bo mu Buhinde. என்ன, நல்லா தான் இருக்கான். Papa wawe aracyari muzima. Jya mu rugo, kubera uri agaturage, Uteke. Woge ino sabuni ihumura, wisige n'amavuta meza nakuguriye, Yela, yela. wambare n'imyenda myiza nakuguriye. மல்லிகைப்பூ வச்சு. Noneho nijoro uze kuza undaze. பொழுது விடுது நைனாவை கூட்டு போறேன். Turare hashya, mu gitondo urataha papa wawe tumubabariye. Nutabikora papa wawe ndamwica. Cyangwa uze turara nijoro hashya, mu gitondo papa wawe noneho nutaha nyine ndaguhaye akamoto na papa wawe mutahe. Umukobwa noneho kikwereka ko ari n'umuturage cyane. Kiriya kigabo kirahumura, ntabwo kiyikoraho cyane. Gataha, umukobwa uri mwiza, ariko uri agaturage. Fata isabune ugenda uyoge, n'utuvuta duhumura, uze kuza usa neza. Ibyo bintu by'umwanda wanyu muza munuka nka ya fumbire ya NPK. Umukobwa arabwiye ngo abanze ajye koga, ibintu bigomba kuba ahumura nk'ifumbire ngo NPK cumi na kangahe, cumi na kangahe. Yabanje kuza koga, ashyira uduheri nazo, asa neza nyine nk'umwana. Ye njye kubona nkabona kadafasuwe n'agakobwa gahumura nk'ifumbire, kambaye nayo. Ati wajya ubanza ukamuha amavuta amafaranga y'amavuta y'amasabune, hi? Ukamubwira agacano, bakamuha imyenda isa neza, hi? Akaza mukabona kuganira iby'ubukwe bwanyu ngo burivu. Umukobwa afata akamoto ke, yambaye mbega nk'umuntu ugiye gushyingirwa, agiye kuraza umugabo kugira ngo mu gitondo nataha uwo mugabo aze kumubabarira, ababarire papa we batahane. Bitise papa we baramwica. Umva nawe, bakubwiye ati papa wawe turamwica cyangwa uze uyu mutipe hashye aho ngaho, nawe witangira papa wawe. Umukobwa yafashe akamoto muri iryo joro. Hano wari uri kwisukira Anna. Ka United Gin. பீரை போட்டு பிரியாணி துண்டு காலைல வாங்க போங்க. Umva, ajya kuzana byeri na biriyanisha. Oyashyiramo uturirimbo, ategereje umukobwa. Umukobwa yafashe akamoto aranitwaye. Dore umukobwa yafashe akamoto aje kureba umusore. Ubundi ibi nibyo bita gufata akamoto. Umukobwa yaje hano muri iryo joro, yabanje kwa Pushipa. ஏந்துமே இந்த நேரத்துல? Kuje hano mwana? வழி மாறி வந்துட்டேன். Wayobye? அவன் jolly Reddy கொல்ல போறானா? Jaya Reddy yavuze ngo arice papa wanjye. நான் கூட கொண்டு போட்டு Papa wawe nanjye namwica, umuntu waduteje polisi. விசுவாசம் காத்தானா. Papa wawe gutagambana kuko agakora na polisi. கூட படுத்தா என் நைனாவை Jaya Reddy yambwiye ngo arababarira papa wanjye nindyamana nawe iri joro. N'ubundi inyoni utazarya ntuyirinde ibisiga. தானே வந்துங்க. None se kuje wambaye? எதுக்கு இங்க வந்து? Kuje kureba njye? இனி ராத்திரி நாங்க போனா பொழுது விடிஞ்சதே என்ன Iri joro nijya kuryamana n'uriya mugabo, ejo mu gitondo nzagarukana na papa wanjye. வர முடியாது. Ariko sinzigera mbasha kuba naza mu rugo rwawe. இல்லாத வீட்டுக்கு எதுக்குமே வந்த நீ? Wanze gushyingiranwa nanjye, iwanyu barakunyimye, ubundi urambaza iki? போவ பீட ஒழிஞ்சு போச்சு, இனி இந்த மூஞ்ச பார்க்க வேணாம்னு. Buriya waranishimye ubukwe bwacu bupfa cyagiye. உனக்கு புரிஞ்சிருக்குதுல? Niko wabibonye? நீ ஃபர்ஸ்ட் நாள்ல இருந்தே இதாட்டம் தான். N'ubundi guhera mu ntangiriro nuko wari umeze. புரிஞ்சுக்குது இன்னைக்கு புரிஞ்சுக்கிறதுக்கு. Wowe umutima wanjye niwo wumvaga, n'ubu ntiwawumva. திரும்பின் புரண்டு நிக்கிறேன்னு என் ஃப்ரெண்ட்ஸ் Inshuti zanjye zimbwira ngo iyo ntakurebye birakubabaza. உனக்கு எம்பிட்டு ஆசை இருக்குதுன்னு. Narishimye byibura ko hari umusore unkunda cyane ari we wewe. உனக்கு என்ன தெரியும் உன்னை Nanjye nkikubona mba ndagukunze, ni umukobwa. தொட்டு முத்தா கேட்டப்போ Ubwo wampaga amafaranga ngo ngusome, மனசுல இருக்கிற காதல் nabwo ntabwo narakaye, naravuze ni buriya buryo, buriya wenda nibwo buryo ateretamo, nta bundi buryo yari azi bwo gutereta. என் வீட்டுக்காரனுக்கு தான் கூட Ubwo nakubwiraga ngo ndashaka kuzasoma umuntu tuzabana, கண்ணாலம் பண்ணிக்கோன்னு. Nari meze nk'uri kukubwira ngo waje tugashakana tugakora ubukwe. புரிஞ்சுக்காத அறிவாளி நீ. Ariko nabyo ntiwabibonye, nari ndi kukurya akara. ஆனா என் நைனா லாரி கூட எடுக்காது. ஆனா அன்னைக்கு என் சம்மதம் இல்லாம தான் கூட்டுச்சா கண்ணாலம் பேசுறதுக்கு. Papa wanjye ntabwo ari untegeka umugabo tuzashakana. Buriya cyagiye muza mu rugo kunsaba nuko nari nabimwemereye ngo nanjye nkingiranwe nawe. அத்தை அடிபட்டப்போ நீ பார்த்து துடிச்ச Uzi ukuntu byambabaje ubwo mama wawe ari we mabuka, ubwo nabonaga yikubita hasi? ஒரு தாட்டியாவது என் கண்ணுக்குள்ள லுக் கூட்டுந்தா. Ariko ikibazo ntabwo wandebye mu maso ngo ubone ko byambabaje. கூடாதே போயிட்டு Hasi ko udandeba. ஏந்து நீ இப்ப சொன்னதெல்லாம் Ibi byose uri kunshuka sha, twarabamenye. கேட்டு போட்டு உங்க அப்பனை காப்பா. Uragira ngo ngende njye kurwana n'uriya mugabo washimuse se, uri kunshuka ko nkunda, ngende mbohoze papa wawe, ubundi wongere unyange. Twarabamenye, iyo mudushakaho ikintu mwigira abana beza. நீ எனக்கால இறங்காதவன்னு. N'ubundi nari mbizi ko utari bujye kumutabara. துட்டு வியாபாரமும் தானே முக்கியம். Nta n'amafaranga yawe nkeneye. Koso? Nta n'ikintu cyawe nkeneye na kimwe cyari kinzanye hano. ஆனா நான் வந்தது சண்டை போட சொல்லல. அப்ப எது? Ariko reka nkubwire icy'ingenzi. Turashize karamuyambire. எவ்வளவு Numvaga ko ijoro ryanjye rya mbere na bisou yanjye ya mbere nzabiha umuntu tuzabana, cyangwa nzabikorera umuntu mfata nk'umugabo wanjye nkunda, akaba ari we mu busugi bwanjye. என் கூட ஒரு தாட்டி படு Basi reka tubanze turyamane, wewe abe ari we turyamana mbere, படவே மாட்டேன். Kugira ngo kiriya kigabo ninaryamana nacyo ataba ari icyo nza guha ubusugi bwanjye, byazambabaza cyane, sibyo? Byibura byitwe ko ubusugi bwanjye mbuhaye umuntu nkunda. Ubusoge. ஏந்துமே? Ye umukobwa we. அண்ணா அவ்வளோ இஷ்டம். Kumbe burya urankunda cyane bigeza ye. நீ இப்படி சொன்னதுக்கு அற்புதமும் உன் மேல கை வைக்க Kubera amagambo meza umbwiye n'ukuntu nkunda, nta muntu wagukoraho. அது எவன Uwo yaba ari we wese, ubu nta muntu wagukoraho, chérie. பண்ணிடுவேன். Hi hi, kandi wari kuvuga ngo nta muntu wamukoraho washaka kuryamana n'uyu mukobwa ni boss we, ni murumuna wa boss we ba do yahise amuzana. మొదలు పెడితే 1 2 3. Pushpa. Pushpa. பொண்ணு நீயே கூட்டு வந்திருக்க ராத்திரி பூஜைக்கு. Nzaniye umukobwa ngo ndyamane nawe se. அதுக்காக இதெல்லாம் கூட செய்வியா நீ? Ibi byose ni ukubera ya 4% twemeye kuguha. Koko wemeye no kunzanira icyana? Do kivuga gutyo umugeri do hasi Pushpa eh. என் மேலே கை வைக்கிறியா? Kubise bosi we. Famille y'uyu musore niyo yamuhaye 4%. Buretse umukobwa wimufata, uyu ni mombebe, uyu ni mombebe. Hey! Rabe jye buretse buretse do. Hey! Yakubise hamwe habi. Mombebe bikwambura ubusa, bajye bamenya ko uri umwari w'u Rwanda ikwize. Uyu ni wamiye kabisa, ni mombebe mombebe jijijiji. Yamukubishe, nimukubite cyane, yamukubise afashe n'umukobwa kugira ngo amwemeze neza ko noneho ko umukobwa nawe amuyambira yiriza, bigatuma umusore akubita cyane. Sharurarize kigoryi we, nubona ko ndi kumwe n'icyuki mwongera umutwe. Yeah. Urebe Hey! Go! Hey! கையில சண்டை Ikigoryi uri kundasa. நீ துப்பாக்கி எடுத்து Urarasa nta soni. நீ வாம. Chérie, ino mbwire, ino mbwire. உட்காருமா. Urarasa amasasu ahantu hari umukobwa, ngiye kukwica. Igihe arakubita, uwo ari gukubita ni umuhungu wa famille yamuhaye akazi. Yagiye havuna intoki zose. Ntuzongere gukora ku bakobwa. Kirirwaga gikora ku bakobwa b'abandi. Hano wari waje gukingura, aza asanga wa musaza, papa w'umukobwa. Dore ahantu bari bamuzirikiye. Muze ngwino. Yarakubiswe hani. ஸ்ரீவல்லி. Sirifari. மீனாவை பார்த்துட்டேன். Papa ameze neza, namwicaje mu modoka. Jolly ready என்ன நீ? We boss Jarife di ko wamukubise cyane Jararedi. ஒரே சண்டையில காலி Siko ngize nimuwe kukureba we, mva cya gipagasi se. ஆயிடுச்சா? இவனை ஒண்ணு Siko nta kintu azongera kwikorera mu buzima. தெரிஞ்சா நம்மள கொன்ற மாட்டாரு. Mukuru we Kondare di nabimenyera kwica. Ninde se uri bimubwira? Jolly. Uyu nawe உன் அண்ணன் கிட்ட ntabwo ari imbwa ku buryo yajya kubwira mukuru we ngo namukubise. கொட்டானே. Umusore ajya kurira mukuru wawe umubwire ngo Pushpa yankubise, waba uri imbwa. சொல்லிட்டு போட்டேன்டா, என்ன நாள் ஆட்டம். Cyangwa nawe nushaka kubimubwira, ntabwo mbyitayeho. சாமி பாத்து. Ngwino twigendere mo bebe. எழுதிட்டு எழுதிட்டே சொல்லிட்டோம். டேய் புஷ்பா. Pushpa. போய் அண்ணன் கிட்ட போட்டு. Ntabwo ndi imbwa ku rwego rw'uko najya kubwira mukuru wanjye bosi ngo wankubise. இந்த பிரச்சனை உனக்கு. Uru rwango rushyize hagati yanjye nawe. இது நானே உன்கிட்ட தீர்த்துக்கிறேன்டா. Ninshaka no kwihorera, nzaza mpangane nawe direct. இதுதான் இது இது இது. Ehe, urumva ko utangiye kugenda waba umuntu w'umugabo noneho. இத்தனை நாளா புள்ளைங்கிட்ட காட்டு. Ariko ibyo wari umaze iminsi ukorera abana b'abakobwa, ugenda ukabafata ku ngufu, ukabaha amafaranga, ukaryamana nabo, ukabajugunya, biriya ni ububwa. Byibura ubuvuze ijambo ry'umugabo. பாசம் வந்துச்சுடா. Urabona ko hari akantu k'ubugabo kakimurimo gake, ஏமா. kuba atajya kuregana. நீ என்ன நினைக்க? Chérie, uratekereza iki? அதான் தோணுது. வாக்குப்படி. Icyo ukoze ni sawa. அவனால வாக் பண்ணவே நிக்க முடியாது. Yasa yarangiye atsindiye umukobwa na papa we, ahita abaha lift. Yaguze agatagisi. Azi ko umuntu akwiye kugura tagisi. Ibintu byo kugura imodoka ijyamo abantu bane cyangwa batanu, wapi. Ni tagisi ukajya ushyiramo abantu, byananga ukajya gushyira muri gare, abantu bakajyamo ukabadepa. Pushpa. கூட்டுக்கிட்டு விட்டுறேன். Pushpa yagaruye umukobwa. Urugo rwanyu ntirwanyimye umugeni, ntibari bamugiye kumukorera ibyamfura mbisi iyo nabyitambikamo. சரி அம்மி. Silvari, bye. சோறு தின்ட்டு. Waje tugasangira. Kandi uyu mukecuru niwe wamwirukanaga, avuga ati sinaha umwana w'ikinyendaro nkawe umugeni wanjye. அம்மா ஏதாவது ஆக்கி வச்சிருக்கோம். Mama arantegereje, mfite kugenda. கொஞ்சம் இருப்பா. Pushpa, waretse tukakugaburira. Bamwimye umugeni, none batangiye kubona ko atabaye umukobwa we, barumva bamumuhera ubuntu. Umukobwa yaragarutse. அம்மா குழம்பு கொடுத்து விட்டுச்சு. Mama wanjye arambwiye ngo nguhe kano kantu nkagupfunyikire. நீ போ. Ngaho taha. நின்னுட்டு இருக்க. Kundeba cyane, ni ubwa mbere ubonye ibogari. Igihe njya ahantu nkabona abakobwa bari kundeba cyane, nkatasa abakobwa ni ubwa mbere babonye ibogari, ni ibiki? Yeah. Sasa mukuru wavunaguwe yaje kureba murumuna we mu bitaro, niwe bosi. அண்ணா, முதுகுல ஒரு ஆபரேஷன் இருக்கான், அதுக்கு Umva, bamubaze, operasiyo yagenze neza. முடியுன்றார் doctor. Ariko ntabwo tuzi ko azongera kubasha kugenda. Jya mukuru we ararakara. யார் அடிச்சான்னு அவனும் சொல்ல மாட்டான் உனக்கும். Ikigoryi ndabizi, ubu nta nubwo cyavuga uwagikubise, buriya ngo kirashaka kizamwihanira. Ntabwo bazi ko azongera no kubasha kugenda. Ahita yicuye. Yaryamanye nande ijoro ryahise? Yaryamanye n'umukobwa wa Murinatana. Hey! Uyu musore buri joro aba afite umukobwa yagombaga kuryamana nawe kandi ajugunye. Yahise amenya sasa umuvandimwe wanjye nimba yakubiswe, nkaba amenya umukobwa baryamanye ijoro. Jolly Reddy நீ அடிச்சு Umva, ஆள் மாத்துக்க. Kondare Dinga arashaka kwica umuntu wishe umuvandimwe we. பேஜ். Namenye ko ari weho wabikoze, urapfuye. நான் அடிச்சு அடிக்க நாலு வருஷம் ஏந்தி கூடாத. Namukubise azamara nk'amezi 6 atarakira wana. Amezi 6 nzaba narabonye igisubizo cy'ukuntu nkwepa. இப்ப ரோசம் வந்ததுனால அவன் சொல்லாம இருக்கான். இந்த விஷயம் கொண்டா ரெட்டிக்கு தெரிஞ்சிருந்தா? None se ko ari uko yiyubashye, naramuka abibwiye mukuru we Kondare D, mukuru we arinjira. Pushpa. Bari kuvuga ko aribo bakubise murumuna we. முருகனுக்கு லோடு போய் சேர்ந்துச்சா? Pushpa, imizigo yageze mu rugo ko ari mu ruganda ye, yohereje ubutumwa. நாளைக்கு திருப்பதி போய் Ejo uzajye turupatire yo kuzana amafaranga yacu. Load வச்சிருக்கல? வச்சுக்கண்ணா, வச்சுக்க. சரி, காலையில. Amafaranga nta kibazo, yose azaba atekanye ari kumwe nanjye. அடிபட்டிருக்கு. Ko mbona wakomeretse se? அஹ், நம்ம தெருல வரும்போது கீச்சிருக்கானா? Nakobotse n'impanuka y'imodoka. Dore ngo baranyuranye amagambo. என்ன சுப்பாரெட்டி? Baramutse bamenye ko ariwe wakubise murumuna wa bosi, bahita bamwica. நான் என்ன செய்யுது? Asigaye yicara bara amafaranga. இருக்குமா? ஏ கேட்டா. Hey, burarega hari level igeraho ku buryo kubara amafaranga yawe bisigaye bikugora, ukahita ushaka ujya muri bwa bukaminuza ukareba abana bize gucunga imitungo. பேசு மச்சான். Nibwo utangira kubarwa mu ngagari. Ah, buriya ntabwo atwumvishe. Reka njye inyuma y'umuryango numve. Vuga numve nimba umuntu uri hano yakumva, numve nimba atatwumvishe turi kuvuga ko aritwe twakubise murumuna we. Muvandi. பேசுனது cake. Ntago nta kintu numvishe, buriya ntabwo yatwumvishije. எதுவும் பேசல. Ntabwo nigeze mvuga wa kigoryi, niyo mpamvu utanyumvishije. Ngo cyari kigiye inyuma y'umuryango kumva ko umuntu avugiyemo imbere, uri hanze atabumva, bamenye nimba uriya mugabo atabumvishije bari kuvuga ko ariwe bakubise murumuna we. Dengue வந்து தொலைச்சிடும். Katurore. இப்போதைக்கு வேலையா போனா சீவலிக்கு என்ன வாங்கிட்டு வந்தோம்? அவளுக்கு என்ன வேணும்னு அவனுக்கு தெரியாதாம்மா? உன் விரல அம்மனமா இருக்கு. Hano ari kumwe na chérie, bari kumubeshya beshya. Arabizi, nzakuzanira impeta ya zahabu kabisa. ஏன் அம்மி, கோல்ட் ரிங் வேணாம். Cyane ukunda impeta za zahabu. Gold spot போதுமா? Ashaka iki mon bébé? ஏன் தம்ம கண்ணு காலியாட்டம் ஊட்டி பார்த்துக்கிட்டு இருக்க? Kunkanurira, byagenze ute? என்ன வேலை பார்த்துட்டு இருக்க? ஆ, கட்ட பிசினஸ். Ugiye muri Turupati mu biki? Ni business. இருக்க. Ariko usigaye ukora iki? இந்த கட்டையோட இருக்கேன். கை என்ன செய்யுது? ஆ? கை. Ikiganza cyawe kiri touch ஆயிடுச்சுல்ல? Ikiganza cyawe kigukozeho, kankurekure. எடுக்கல, இன்னும் அங்கேயே தான் இருக்குது. அடடா, ஃபோன் வந்ததுல, அதான். Do. Phone பேசிட்டு இருந்ததுல கை எங்க இருந்ததுன்னு தெரியல. தெரியல. ஆ, தெரியலடா. ஏய், Yeah. Umusore yafashe imodoka ajya kureba amafaranga jyana na bosi. Wibuke basigaye bahembwa noneho amafaranga menshi, uve kuri bwa 250,000 babahaga. வா. Yaje hakunino. என்ன நடக்குது? நீங்க இருக்கும்போது Ewana ari kugenda azamuka mu nzego. நமக்கு என்ன? Afata igice cy'inote umusaza yagihaye. Ibintu bacuruza ni ibintu bitemewe n'amategeko. We yeretse inote arabihuza, bahita bamuha igikapu cy'amafaranga. Aya niyo mafaranga basigaye bahabwa noneho. Yinjiye mu bintu by'ibiti bamuha 1000 nk'umuyede wese uko amera. Ubu ni igikapu asigaye atwaramo amafaranga. Hey! Kandi icyo gikapu ntabwo yagishobora, gisigaye kimuremerera, aba afite abantu bagomba kucyikorera. Yi, nimba ari ibintu bibi ni ukwitwaza amafaranga. Kandi ubwo mu iduka ntiyasohokamo ataguze n'akantu k'agasheneti k'akazabu ka chérie. Dore ukuntu umukire amureba. Umukire yongoreranye n'umupampe we, sinzi ibyo bongoreranye, bajya mu modoka. Uyu ni Kondaredi. Pushpa. Pushpa. புது குணம். Kata ibumoso, ak'iburyo, agikatara indi yabakurikiye. Abahinde bakunda ibintu by'iwabo, imyenda y'iwabo niyo bambara. మేమేస్తే బెదిరేటి look me. Uyu yari hano ari kubara amafaranga. Turun, tun, tun. హుందాగా Indirimbo yari ari kuririmba ari mu nzu, సరదాగా. muri ofisi ya Pushpa. Umukozi waturutse hanze nawe yaje yiririmba. We urankanze. உள்ளுக்குள்ள முனை. Umenye unyumvisha gute ko ndi kuririmba iyi ndirimbo kandi uturutse hanze ngendemo indani? உனக்கு எப்படி கேட்டுச்சு? ஏன் கேக்க Umva. என்ன, உள்ள நீங்க Iyo umuntu ari hanze aba yumva ibintu byose muvuga murimo indani. அன்னை கூட தான் ஜாலி. Weho na Pushpa. Dani. Ejo bundi Jararedi yarabumviye, Kondaredi yarabumvisha muvuga ko ari mwe mwakubise Jararedi. Dani. Ari hanze naramwiboneye. Inama- Babivugaga nanjye mbyumva mwegereye. Iki yahise amenya ko ari ikibazo. Nimba Kondaredi yarabumvisha bavuga ko ari bo bakubise Jararedi, ubwo ni ukuvuga ngo Pushpa ari mu bibazo, bari bumugirire nabi. Yahise aza guhamagara, hamagare Pushpa. அக்கா, அர்ஜென்ட்டா ஒரு Hari message nshaka kunyoherereza umuntu kuri pager ye. Hari uyabwiye ngo yohereze message. Urebe filime. Ubu yabonye message iramubwira ati: "Turi mu bibazo, bakuvumbuye, bakuvumbuye ko ariwe wakubise murumuna wa boss." Ubarimo bakuzi, utaratekereza icyo gukora baramuzirika. Hey! Baramuzirika, utaratekereza icyo gukora baramuzirika. Bahise baza kumucukurira. Karinda we, bahise baza ugezeho umuzigo, bahise baza kumucukurira. Hey! Barakubita umusore, yarakubiswe. Yeah. Rebe mumuhagurutse. என்னப்பா, நாங்க யார்? Umusore, wibagiwe abo turi bo aka kanya? பைசா பங்கு கொடுத்து Kubera ko twaguhaye 4%, usigaye ubona uri mugenzi wacu. வச்சா சும்மா இருப்பேன். Uburyo usigaye ufata umuvandimwe wanjye ukamukubita, ikigoryi we. அவ அஞ்சு கோடிக்கான ஹவாலா துண்டு நோட்டு இருக்கு, எடுறா. Umwambura icyo gice cy'amafaranga afite, nicyo tuzajya dukoresha tugiye gufata amafaranga. சிப்பா வருதுண்ணா. Kiraseka. நெசமாவே தம்பி மேல இருக்க பாச. Ugiye kunyica kubera ngo ukunda murumuna wawe. புஷ்பாவோட 50% காசை. Urakeka nunyicira amafaranga nakwinjiriza kuzongera kuyabona se? எனக்கு என் தம்பியை விட எதுவும் முக்கியம் இல்லடா. Amafaranga nagaruta umuvandimwe wanjye. இப்ப என் ஜோப்ல சீட்டு தேடினுக்க மாட்டலண்ணா. ஏய், கண்ட இடத்துல கையை விட்டுக்கிட்டு ச்சே. Akanote kari mu kaboko kanjye, baragafata. சம்பாதிச்ச காசு. Kano ngo niko bazajya bajyana bakabaha ya mafaranga yose, ariko baribeshye. Note தானா? Barababwira ati akazi ninjye bagakoraga. Social கொண்டாடி கேப்ஷன் மானமே இல்ல. டேய், தூக்கிட்டு போய் குழியில போடுங்கடா. கண்ணுல பாக்குறேன் இந்த Muginga. நாள் வரும் எனக்கு. Funze umutwe. சாவுக்கு கை கொடுக்கணும், இல்லைன்னா அதை எத்தி விடணும். திருப்பதி ஏழுமலையான் தயவு மட்டும். Nari mbizi ko kano kazi nkora n'ubundi umunsi umwe உங்களால என்ன ஒண்ணும் rimwe kazanyicisha. Top. Ariko Imana iraza kuntabara, niyo magambo kiri kugenda kivuga. டாப்புக்கு போய் அவன் பக்கம். Ahazaza hanjye ndi kuhabona imbere yanjye. Kurayo imbunda bamwice. நேரத்துல சாவு பயத்துல போயிட்டு இருக்காங்க. Bose irasa ikigoryi. Hey! Pushpa bamurase sasu, bosi niwe wikubise hasi. Bimeze bite? Yahindukiye abona wari ugiye kumurasa yikubise hasi. Arebye abona hari abaje. Hey! Hari abandi baje, bamwe aherutse gukubita akabatwarira isoko ryabo bo kwa Sirinu, nabo babyivanzemo. Nabo kwa Sirinu bamwe babibaga, batwaraga amafaranga menshi, bamwe aherutse gusanga agakubitira mu gipangu iwabo, nibo babyivanzemo. Umwana yigira mu mvu do. Reba filime. Yeah! Yicomeka ishyamba Pushpa. Yeah. Pushpa yicometse ishyamba, barakurikira. Bimeze bite? Hey! Arabacamo gutyo. Pushpa ni umurara, dore ukuntu abacamo. Hey! Kandi ubwo araziritse, agira gutya, arabanza atera imibare, aramubara hasi, araziritse amaboko n'amaso, arongera aho hano abona haduye. Yeah. Hey! Pushpa, urebe Yeah. Hey! Pushpa hasi arebye iki gihetse n'amafaranga, gihetse igikapu we, ntabwo ncika, aragikurikira, gica isheni, aracyomeka, nicyo gifite umufungo. Urabe ishyamba, mu ishyamba ari kugenda arebera hasi, urabe aracunga neza, abona haduyi yaje. Bavayo arabanza igitambaro agifatisha ku gati kari kari munsi, rabe do pisitoro arayisama faya. పోయిదా దాన్ని. Kata umugozi wa muginga we. Kata vuba, areba igifite amafaranga, igifite amafaranga kivayo. Kata vuba wa kigoryi, reka nze niruka mubage bataramukatira umugozi. Kiza kiruka kimubage batarakata umugozi. Kata umugozi wa muginga we. Waje n'agapanga, baratangurana. Yeah. Pushpa. Twe tugende, buretse nza n'umufungo. Ahita akerura kuri cya gikapu cy'abandi. கொண்டாடி கேட்டிருப்பானே. Hey! Basubiranyemo. Bene wa wundi bari barambuye isoko, wari umeze nk'umukomisiyoneri, yohereje abasore be. Uyu ni muramu we yohereje, kamwe kagendana urwembe. Yo. Katururi. Mumufate mbereke. Aka kagendana urwembe. பயப்படுறான்டா அவன். பயப்படுறான்டா. Ageze ubwoba. Telefone. Baba, Jakkareddy சிக்கிட்டான் பாபா. Jakaredi turamufite. Late ஆகுது. Mutegereje iki mumwice? அந்த கூலிக்காரன் யார் அந்த புஷ்பாவா? அவனை நேரம் நம்மளால போட்டுப்பான் பாவா. Pushpa we ashobora kuba yanapfuye. Bakivuga ngo Pushpa bamwishe. Hey! Akivuga ngo Pushpa yamwishe. Pushpa arabinjirana. Hey! Arabinjirana. Rabe! Mu mazi! Pushpa! Hey, hey! Yeah. Parika moto hano. Eh. Yarebye Pushpa uburyo yicamo abantu, arikanga. Pushpa ntabwo bari bamuzi, aba ni abakoranaga nawe. We buretse aramutabara, yatabaye uyu. என்ன ஜக்கா அடினா ஏன் வந்தன்னு யோசிக்கியா? நமக்குள்ள பிரச்சனை இந்த ஆளு. வேற எவனாவது நம்ம பக்கம் வந்தான். Mwebwe nubwo turi abanzi cyangwa se turi tutari tumeranye neza, ariko mwebwe n'ubundi tugirana imigabane, muri abafatanyabikorwa. Ibyanyu ndabigarukaho nyuma, ariko reka tubanze dukubite ushaka kutwinjirira muri bizinesi. Uwo ni Pushpa. Umupampe bari gucikana amafaranga, uyu ni wa mukozi we. Yeah. Hey! Eh. Uyu yaricaye ariga, Pushpa. என்ன மட்டும் ஏதோ பண்ண வச்சுக்கோ, உங்க பாவாக்கு தெரிஞ்சு. Umva, ntunyice, muramu wanjye uramuzi yakumerera nabi. Ngo muramu we yamumerera nabi. Kura y'imbunda. என்ன எடுக்கிற? போட்டுருவியா? எனக்கு ஏதாவது சொன்னா எங்க பாவா சும்மா விட மாட்டாரு, எல்லாரையும் போட்டுருவாரு. Umva, icyamba icyo ari cyose muramu wanjye yakwica. அப்புறம் ரொம்ப பெரிய பிரச்சனை ஆயிடும். Numwica biraba bibi. பயப்படுறா. நீயாவது சொல்லுண்ணா. இவனை கொல்லணும்னு எனக்கு இருக்கு புஷ்பா. Pushpa, nanjye umuginga ndashaka kumwica pe. ஆனா விட்டுரு. Ariko reka tumubabarire. இதெல்லாம் என் அண்ணனோட போட்டோம். பயப்படுறா, இவனும் பயப்படுறா. Eh, wabibonye ko bose baninya. எங்க பாவான எல்லாம் Eh, wibeshe unkoreho muramu wanjye akwereke. அவனை பொண்ணு அடிக்கிறாரு. Ahubwo aranahamagaye, aranahamagaye. நான் கிளம்பி போறேன். ஏய் கேசவா. Urahita undekura ntahe itaba, itaba, yitaba muramu w'iki kigoryi. யோ மௌலிசு. Mogiro. சீனா. Ntabwo ariwe muvuga na Sirinu. Yumva telefone ya muramu we, ntabwo ariwe yitabye. சிக்கிட்டான். Bamufashe. யோ புஷ்பா. Pushpa. நான் சொல்றதை கேளுப்பா. Wumva amagambo ngiye kukubwira. நானும் சேர்ந்து வியாபாரம் பண்ணலாமா? Basi reka dukorane bizinesi, mujye mu mpayo mushaka ku giciro twumvikanye. மிச்ச விஷயத்தெல்லாம் Iby'ibindi turabiganira nyuma. என் மச்சான் அங்க இருக்கு. Ariko muramu wanjye wimwica pe, mbabarira ntumukoreho. அடடா, இப்பதான் போட்டு. Yawe umamagaye maze kumwica pe. அஞ்சு நிமிஷத்துக்கு Iyo umpamagara nka mbere y'iminota 5 nari kuba naramwica. போட்டு தள்ளிட்டேனா. Ariko ubu mpamagaye neza maze kumwica pe. Ibi system ubundi ikoreshwa na kiriya kigoryi. Iki n'ubundi ahamagaye nicyo kijya cyica abantu, kikavuga ngo kitarabica, kikavuga ngo cyari cyamaze kubica. போனா மறுபடியும் Hashize umwanya maze kumwica pe. Sasu uyabyumva, uyabyumva bimwe ajya akora abandi avuga ngo umuntu namaze kumwica kare. Dore umugore yashatse mugabo, nari nkuzaniye mayirungi. Musaza w'umugore we baramwishe. என்னண்ணா கம்முன்னு இருக்கு? Kucecetse bro? அந்த சவுண்ட் கேட்டுச்சா உனக்கு? Iryo jwi wibajije iry'icyo ari cyo? நான் யாருக்கும் பயப்படுவேன் இல்லைன்னு உனக்கு Ryari ryo kukumvisha ko nta muntu n'umwe ntinya ku isi. மட்டும் தெரியணும்ல, அப்ப இவ்வளவு சவுண்டா. Niyo mpamvu isoko ryose twacururizagaho rigomba kumenya ko nishe muramu wawe. ஒண்ணு மட்டும் ஞாபகம். Kandi ubishyire mu mutwe wawe. நான் உன் பூச்சாண்டிக்கெல்லாம் Ntago navuye mu cyaro nje gukina namwe. அலற விடுறவன். Naje hano nje kuyobora. Ngada. Kandi nta kizambuza kuyobora. Hey! Umva umusore ngo ntago navuye mu cyaro nje gukina namwe, ati naje nje kuyobora, nta n'ikizambuza kuyobora. Niyo magambo y'umusore. Ahita avuye yararakaye, icyamuzanye arakizi, aho yaturutse arahazi, menya nta gahunda afite yo gusubirayo. We ni Pushpa. Kirazira kuza ahantu waraje gukina. Iwanyu ntago mwakuze mugira ibibuga mukiniramo, uburyo njya mbona abantu tubashyira mu kazi bagakina we. Sha, abantu bafite imikino. Baje gushyingura, baje gushyingura. Imodoka z'abayobozi bose bakora muri ya sendika icuruza ibiti mu buryo bwa magendu barahageze. சாவறதுக்கு வந்திருக்காடா இன்னைக்கு. இரு, நான் தான் வர சொன்னேன் அவனை. எவனா Mangara Nasi rero ninjye wavuze ngo aze hano. மொத்தமும் இங்கதான் இருக்குது எல்லாம். Mwese nimurwana, mwese muricwa, mwese mutuze. தகனம். Tugiye gukora inama. Mangara Nasiri n'uwapfushije umuva muramu we nawe avayo, dore nguyu. Sir, Mangala. Ahageze abona n'uwamwiciye muramu we arahari. Bafite ukuntu bambara amashati meza hejuru, ariko hasi bakiyambarira bya bitenge byabo, babyita amarangi. Imico yabo wowe ubona ari nk'ubuturage, ariko ni ibyabo, made in India sha. என் மச்சானோட பாடியை தாங்க, நான் போறேன். போலாம் போலாம். Ndavana ari uko mbonye umurambo wa muramu wanjye. அண்ணன் தம்பி மாதிரில இருந்தோம், என்னாச்சு இப்ப? Twese rega turi nk'abavandimwe. முதல்ல யார் தொடங்குனா? யார் ஆரம்பிச்சு Kazi watangije ibi byose. முதல்ல? ஏய் ஜக்கா. Shaka, mureke gutonga. இல்ல, முருகன் கிட்ட சரக்கு எதுக்கு எடுத்துட்டு போனாங்கன்னு கேளு sir. Babaza impamvu stock yacu bayigurishije muri Chennai ku mwaro batabanje kumbwira, kandi ari njye uyijyana. Syndicate கட்டுப்பட்டு இருக்கணும்ல எல்லாம். Mwese mutangiye gusa nk'abigumura kuri sendika se, mujya kugurisha hakurya. Uyahita azana amafaranga. Bose, dore amafaranga nagurishije ibiti menshi, barikanga. எவ்வளவு இது? Amafaranga nangahe? 3 கோடி. Izi ni miliyoni 3. டன்னு டன்னு எத்தனை கித்தப்பா? None se toni wayigurishije angahe? 1.5 கோடி. Miliyoni n'igice, barumirwa. ஏய் சீனா. We. இதெல்லாம் Ibyo avuga ni ukuri, ntujya kutubwira ngo toni igura 250. சொல்றேன் sir. Iby'imibare turabijyamo nyuma. என் மச்சான கொண்டு Ariko uyu muginga wishe muramu wanjye gute ubundi ari kundega? நான் போட்டு தள்ளது உன் மச்சானே இல்ல. Jewe nishe umuntu wishe Kondare D, kandi Kondare D dukorana. ஒருத்தன் கத்தி எடுத்து ஜக்கா ரெட்டி என்ன குத்த வந்தா பாத்துட்டு சும்மா Kondare D na Jakare D ni abantu dukorana muri sendika, dufitanye imigabane, ni abapatina banjye. Waje uramwica, kandi Kondare D n'ubundi nacyo yari agiye kucyica, ariko umva ngo kirireguza ngo impamvu cyishe muramu uyu nuko yari yishe Kondare D. கோவத்தை உள்ள Namurashe nyine, yari yishe umuntu dufitanye imigabane. நானும் விடட்டா? Ndakwica. மாமனு மச்சான் ஒரே மாதிரி இருக்கீங்க பாய். Kuraho imbunda we. ஏன் முன்னாடி அடிச்சுப்பீங்களா? Uyu mwana atangiye kutwereka ahantu amafaranga ava, atangiye kuzana miliyoni 3 aho uyu yavugaga ngo arabazanira 250,000. Ushyira imbunda hasi. என் மச்சானை இவன் கொல்றதுக்கு முன்னாடி நான் போன் போட்டு Namuhamagaye habura gato ngo yice muramu wanjye, போட்டு தள்ளிட்டேன். Ariko arangije aramwica. ஒரு 5 நிமிஷம் லேட்டா செஞ்சிருக்கேன். Ahari wabona nyine ubwo wamuhamagaye hashize iminota 5 amaze kumwica, nka kumwe natwe ujya utubwira turakuyobewe se? ரெண்டு பக்கம் நட்டமா போச்சுல இப்ப. Mwese mwatsinzwe. வாங்கிக்கடா. Imbunda ku ruhande. கணக்கு வழக்கெல்லாம் முடி. Sobanurira imibare y'ukuntu abandi bazana miliyoni 3, wowe ukatubwira ngo toni igura 250,000. அதனால டன்னுக்கு 50 Bishoboka biti? Yagiye abiba kenshi. போச்சு. Aho weho baguhaga 250 kuri toni, uyu mwana Pushpa guteba mu miliyoni n'igice kuri toni. அதுக்கு பதில் சொல்லியிருந்தா நாங்க சென்னை முருகன் கிட்ட போயிருக்கவே மாட்டோம். Twaranabibusabye rega, abanza kwanga ko tugabana, nibwo twigiriye kureba mu ruganda. கம்முன்னு இருக்க, எம்எல்ஏ கேட்டாலும் சொல்ல. Ntabwo ushaka gusubiza emereye. நான் இப்ப கணக்கு சொல்லணுமா? இத்தனை நாள் நான் செஞ்சதெல்லாம் மறந்துட்டீங்களா? என்னப்பா? Mwibagiwe ibyo nabakoreye, akazi kose imyaka nakabakoreye se, ku buryo mumbaza amafaranga? எத்தனை பேரை மேனேஜ் பண்றாரு, எத்தனை செக் போஸ்ட தாண்டி கொண்டு Yaratubwira ngo amafaranga ngayaha abantu ku mabariyeri, ngo akayatangamo amaruswa. இப்ப நீ கேட்டதுக்கு Natwe ariko iyo nzira yacagamo niyo ducamo. நானும் குத்துக்கீங்க, போலீஸ்க்கு நானும் பணம் Abapolisi izo bariyeri zose avuga குத்துக்கீங்க, அதுக்கு மேல bose barimo. Pass கானுக்கு Tubaha amafaranga make cyane. கானுக்கு check Hari n'abo twishyurira ku ishyamba. அவனுக்கு குத்துட்டே இருக்கணுமா? என்னண்ணா இது ஆ? நாம எல்லாம் சேர்ந்து ஒரே கமிஷனா தந்தா Kandi bari abapolisi ubishyura rimwe, ubundi ukamara igihe kinini ucuruza rwose. பணம் தாங்குண்ணா, நமக்கு வெட்டவன் தானே சாப்பிடணும். Tubaha 25%, mu gihe bababwira ngo hafi maga miliyoni na byose byagenderaga kuri ruswa yo guha abapolisi. நம்ம கண்டிஷன் நம்ம Uyu mugabo arabeshya. 2 கோடி. Yagiye abarya amafaranga menshi cyane. Uriya. Jewe buriya na miliyoni 2 nazibazanira kuri toni, apana miliyoni 1.5. கொல்கத்தால சாட்டர்ஜின்னு, மும்பைல அதிகமா அவன் சிங்கு, அதோட டெல்லியில அக Hari abitwa ba Agariwari bari muri Delhi, amubwire ba Chatereji. Le. Aba bose ni abageraho, namaze kubona connexion yabo. Nagide. Bose tukajya tubaranguza biriya biti. பூகோல். Jewe bino bintu mubikize mu biganza, amafaranga nayabazanira afatika, mukareka kujya mushyira ibintu mo abatekamutwe. போட்டி ஏற்படுவாங்க. Bano baza bakica isoko. அது நடந்துச்சுன்னா டன்னுக்கு 3 கோடி கிடைக்கும், தெரியுமா உனக்கு? Ruswa hari igihe cyagera toni tukajya tuyigurisha na miliyoni 3, nkurikije ukuntu isoko naribonye. ஐயா, குறைய 20 கோடி வரும் commission. Wenda abapolisi tukabaha ruswa ya 20% y'ibyo twinjije, andi tukayagabana natwe. ஆமாண்ணா, புஷ்பா சொல்றது correct. Pushpa ibyo avuga ni ukuri. வேணாட்ட ஒருத்தன்ட்ட syndicate ஒப்படைச்சா நம்ம வியாபாரம் நல்லா இருக்கும்ண்ணா. Sendika yacu tuyihaye Pushpa ngo ayiyobore, ibintu byagenda neza. Umva amagambo batangiye kuvuga. தெரிய கடல்ல இறங்கி பார்க்கணும். Nimwisanga mu bibazo nibwo muzamenya ibyo ari byo. Uyu we ntabwo yayobora sendika kuko ni umunyepolitike, bose ubakuriye niwe batangaho raporo, waba agomba kubyihunza akareba umurara bashinga iyo bizinesi we, noneho bakajya bamuha raporo n'amafaranga ye. வா வா MLA. Pushpa, ahubwo icara uganire n'abayobozi n'abanyacyubahiro sha, uravuga ibintu neza. Basigaye bahaguruka akicara. எனக்கு ஒரே ஒரு சான்ஸ். Jewe mpano mahirwe rimwe. எப்பவும் எவனும் கொடுக்காத லாபத்தை Mwese mbaho inyungu mutigeze mubona mu myaka yose mucuruje, nyibaye mu gihe gito. இவன் செய்வான். Siko muba muri gukina n'akazi. இப்ப வரைக்கும் நான் கர்த்தனை கட்ட ஒண்ணு கூட சிக்னது இல்ல. Kuva nakwinjira muri kano kazi ntabwo polisi irafata ibicuruzwa byanjye. ரெண்டு ton. Byonyine icyo kintu nicyo cyagatumye munyizera. அவன் வந்து ரெண்டு மாசத்திலேயே. Ariko hari babiri bamaze gupfa kuva waza muri iyi bizinesi. போக இன்னும் எத்தனை சாவு இருக்கோ. Tugoye sendika ngo uyobore hapfa benshi. என்னண்ணா இந்த பையன் சொல்றதை நம்பி வியாபாரத்தை வேண்ட ஒப்படைக்க போறியா என்ன? None se uyu mwana muto wo urashaka kwizera ibyo avuga ukamuha sendika ngo ayiyobore? மாதிரி தான். நோ, எனக்கு என்னவோ டவுட்டா தான் இருக்கு. Nanjye ndi kumushidikanya uyu musore ukiri mushya mu kazi. அவனால முடியும்னு நிரூபிச்சு காட்டிட்டான்ல. Ese uyu musore ibyo amaze gukora imbere yanyu n'amaso yanyu nimubibona? மொத்தத்தையும் புஷ்பா கிட்டே கொடுத்துருவோம். Guhera uyu munsi sendika yo gucuruza ibiti yose igiye kuyoborwa na Pushpa. Mwese mugiye kujya mufata ibiti mubimugezeho, aba ari umenya hajya kubicuruza n'abakira bigezaho, kandi mumwubahe. Muze tujye mu kirori cyo kumwimika. Mama we, dore wa mupampe wamwiziritse akavuga ati nyamara ni wowe uzankiza, njya nkubona uzakira. Yarasetse. Ngo bagiye mu birori byo kwimika Pushpa, agiye kuyobora sendika. Sir, MLA sir. None se என் மச்சானோட ko mutama umurambo wa muramu wanjye basi ngo njye gushyingura nitahire? No இவ்வளவு நேரமா நீ Uzi ko kuva waza ukicara கொஞ்சம் நவந்து நான் umurambo wa muramu wawe ari wo wicaye hose umeze nk'uri no kumushinyagurira. Arumirwa arebye hano. Bigeze kutubwira ngo Pushpa nataba imbwa azayobora isi. Ibintu byari bibiri. We yateye agashoti, dore nguyu ye nicaga akazi. Ngo yabyutse abona umugore wamuri hejuru n'urwembe musaza we yajyaga mada. என் தம்பி Hashize amezi 6 muramu wawe apfuye, ari we musaza wanjye, none uriryamira ukigira nkaho nta cyabaye. Ubwo hashize amezi 6 uriya musore ayoboye sendika. இப்போ இந்த புஷ்பா இங்க நல்ல பெரிய ஆள் Pushpa asigaye ari umuntu ukomeye cyane. கூட மினிஸ்டர் ஆயிட்டாரு. None na wa munyepolitiki wari udushyigikiye yarazamuwe, yabaye minisitiri ukomeye cyane mu rwego rwo hejuru. என்னால ஏதாவது பண்ண முடியும். Guverinoma nihinduka nibwo Pushpa tuzamwica, kuko guverinoma imuri inyuma. அவனை Utategereje ko guverinoma ihinduka ngo ubone kohereza musaza wanjye ngo ajye kwica Pushpa. Namwohereje agiye kwica Pushpa. அனுப்புனேன். Ntabwo nari nzi ko Pushpa ari uri buhite umwica. நான் என்ன செய்ய முடியும்? Yapfuye kubera kudashobora. உன்னாலேயே அவனை சாவடிக்க முடியலல. None se ko wananiwe kwica Pushpa, gute wowe ukiri muzima? நீ ஏன் இன்னும் Wapfuye ugasanga musaza wanjye ahita amubagisha urwembe. Ni umugore yashakanye n'ininja we, zimwe zigendana inzembe zo mu migina mu migisha. Hey! ஆயுசு கெட்டியா இருக்கு. உடைச்சுக்கிட்டா வாடா. ரெண்டு பேரும் ஒண்ணா போய் பழி வாங்க. இல்லைன்னா Katururi. நான் ஒருத்தே போய் தீர்த்துறேன். Barakwereka mama wa Pushpa yaje hano. Mama wa Pushpa asigaye afite imodoka imudepoza, urayibona, ariko asigaye afite n'umushoferi umutwara. We wa mukecuru yaje muri rwa rugo rwamwanze rukamwita indaya, rukanga kwemera umwana yababyariye. Yaje kubareba, asigaye afite umushoferi umutwara uba umutegereje ahantu agiye. Umwana we yaje gukira, asigaye yambara n'uduherena twa zahabu. Mama he, umuhungu we yaje kugafata arakira. Bazaniye urwandiko rusiga hanze y'igipangu, arigendera. 11ஆம் தேதி புஷ்பாவுக்கு கல்யாணமா? Iyi ni invitation yo kudutumira mu bukwe bwa Pushpa agiye kurongo. தாக்க போயிட்டான்னு Wa mupolisi bitaga Guvenda pa என்னமா பண்ணிட்டு yaje kwegura ava ku kazi kubera yarananiwe gukontorora ba Pushpa n'abandi bagizi ba nabi. அதுக்கு தெம்பு இல்லாத உடம்போட புழுங்கிட்டு இருந்தான். Jari Reddy nubwo yari ari kwitegura avuga ngo arashaka kuzihorera, Reddy. ntabwo yari ari muri mood yo kwihorera. திருத்த புருஷனோட Uyu nawe gushaka kwihorera byari byamunaniye n'umugore we baratinye Pushpa, nta kintu babona bamutwara. இனிமே புஷ்பாவை எதுக்கு Igihe twese noneho twari turi gutekereza ko Pushpa ari ku rwego rw'uko nta muntu wamuhangara எவனாலையும் wanamumenyera ngo amukinishe, nibwo twagiye kubona tubona haje undi mugabo ஒத்த கதையே மாறி w'umugome udasanzwe ahindura ibintu, umeze nk'aho ari we wenyine wahangana na Pushpa. Uwo muntu ninde? Bano baje mu ishyamba gutema ibiti. Baje gutema ibiti, hari umupolisi bahasanze ufite agapara. Ubwo abantu bari batangiye gutekereza ngo Pushpa ni akari akajyayo nta muntu n'umwe wamukoraho, ngo hari undi mupolisi wahise woherezwa udasanzwe w'agapara, gapara kunusu. Hey! Bamwe batema ibiti bya Pushpa bikanzemo. Umva we none arizamukira akabasanga no mu misozi. Ni umupolisi waje. Rwo n'uyu ni urumogi uri kunywa, uyu rwo ngurwo ufite ku mutwe, iyi ni rwo ni afande ararureba, ufite imecizi. Fataho. Ariko barara mubayeho neza kurusha abapolisi, niko afande yavuze. இது ஸ்ட்ராங் இருக்கு. Rurakomeye eh. ஆமாங்க sir. Urwo ni sangire n'urwo ni sangungu. Bahita bapakira amabandi mu modoka. அப்ராஜனா. Umusa. Seelavathi. Uru rumogi rurakomeye kabisa. இங்க top quality கிடைக்கும் sir. Yewe ni ya karite yo hejuru, nta fanda ari kunywa urumogi. அதனால தான் Uzi ko runkubise nkaba numva nkeneye gusinzira se? Nawe uzi ko ari byo. வந்திருக்கேன். No. வந்துச்சு, அதனால தான் தூக்கம் வந்துச்சு. Reka mbe nsinziriye, wewe utwara imodoka. Yegeje intubi inyuma intebe ngo aryame, yumva intebe inyuma hariyo abantu baruzuye. Kwegeza intebe inyuma kumwe wegamisha intebe ngo uryame, yumva hariyo abantu bahicaye. Iki kikuryi ni umwafande. தந்தது நீதானே? ஆமா sir. Harya niwe wampaye uru rumogi? Yego. உன் பேர் எது? Bakwita ndetse Naresh. Mallesh sir. Ahita amwica. Ni umwafande mushya bazanye, yahise yica umuntu wari watumye ntamanura intebe ngo ndyame. Ibaza afande ukwica kugira ngo abone uko amanura intebe yiruhukire. Tugende ariko iyi ntebe ntiri ndumva itaramanuka neza, ntabwo iramanuka neza, haracyarimo akantu. Ndasa undi muntu se kugira ngo imanuke? Umugabo bazanye. உன் பேர் எதுப்பா? Bakwita nde? Devaraj. Banyita Devaraju. Devaraj. Banyita Devaraju afande. Yahise aza kuri polisi. Fanda yaje, urumogi rwamukubise. எப்படி sir? Umva ngo wafunze abantu bagera muri 12, ngo none uzanye 10 gusa. Babiri bahunze, kumbe babiri yabarashe. Data, babiri yabishe, ni kamara bandi yatangiye kuvuga. Afande, babiri koko wabishe? Kari kuriya muraravuze, tubwire koko babiri urabishe? Bari bafashe 12, ikuzanye 10. ஒண்ணும் இல்லையா? Umva. ரெண்டு பேரும் ஓடி போச்சு. Babiri bahunze. Yeah. Urivuze 12. Yeah. Ni umunywa urumogi utazi kubara, ndaza kumwigisha kubara muri gereza. Hey! Babiri yabishe. நான் வணக்கம் வச்சுட்டு வந்தேன். ஆறதுக்குள்ள உருண்டை உருண்டையா. வர வழியில உனக்கும் வணக்கம். Hari afande mushyashya wohereje muri karitsiye, ngiye kujya kumenyana nawe menye ko ariwe nzajya mpa ruswa kugira ngo atadufatira imodoka. ஏய். Uri kumva ariko Pushpa ukuntu akora bizinesi ye? Akimenya ko hari amwafande mushya waje muri karitsiye, agomba guhita ajya kumureba, akamenya ko akamubwira ayo bazajya bamuha kugira ngo bizinesi yabo ikomeze igende neza, hatazagira umuntu ubicira akazi. சீவல்லியே வந்து ஏன்? பார்த்துட்டு போவான்னு எங்க போற? சொன்னேன். Ugiye mwana wa? சொல்றேன். ஏய் புஷ்பா. Mama, ndaje. நலுங்கு வச்சதுக்கு அப்புறம் வெளியில போக கூடாதுடா கல்யாணம். Umva Pushpa, ibyo bintu ni imyaku. Iyo ubukwe bwegereje ntabwo umugeni asohoka mu rugo. Ndaje wana, ibyo bintu by'imigenzo byanyu wapi. என் மனசு Pushpa ngo agiye kureba umwafande mushya waje, Sol- amuhe ruswa கேளியா? kugira ngo akazi kabo kagende neza nyine. Pushpa. Pushpa, Pushpa ni ukwinjira kuri buri gade. புதுசா வந்த எஸ்பிய அன்னைக்கு தான் சந்திக்க போனோம். Sir, coffee எடுத்துட்டு வந்துருங்க சார். வை. முத மீட்டிங்லயே எங்களை தலகுனிய வச்சுட்டாரு. Bageze muri ofisi, afande avayo. Pushpa sir. Wa ni Pushpa, ni wa wundi twakubwira. Syndicate மொத்தம் இவர் தான். Niwe wita kuri sendika icuruza ibiti na பார்த்துட்டு போலாம். Yaraje kukureba. Dore ukuntu yinjira kuri polisi yisutse, ariko yaciye abapolisi amazi. என்ன உன் பேரு? Afande, bakwita ndetse maniga? பண்ணு வாழ்க சிங்க. Sikiyavakata. Ikizina cyawe kiragoye. இந்த இந்த பவுன Ejo mfite ubukwe afande. அதுக்கு நீ வரணும். Nari nje kugutumira. பண்டா. Uzashaka anyuze mu bukwe bwanjye. Dore ukuntu kinjira kuri polisi cyabyimbanye abapolisi. Uyu mupolisi ni umurakari. தந்துருவான். Buri kwezi tuzajya tuguha amafaranga yuzuye iki gikapu angana gutya kugira ngo dukore akazi kacu utatubangamiye nka fande. Umupolisi afata ayo mafaranga, asunika ibintu bigwa kuri Pushpa wamuzaniye amafaranga. Asuzuguye umukire. Umupampe wita bosi batakwanduza. Uyu bano bapampe bo mu Buhinde bazi guhakwa. Urebe aza kubara amafaranga, ni umupolisi uri sérieux. Abara amafaranga, yarambika hano arebe buri kwezi. Dore amafaranga bazajya baha umupolisi kugira ngo nawe akazi kagende neza. Hari ibihugu biba byari, ibi bihugu hari ukuntu biba biri sérieux. Ku buryo umuntu azana igikapu cya ruswa akagitereka muri ofisi n'abakozi bareba na fanda areba mwese, akayabarambika imbere ati: "Fata ruswa sha, uzabigerageze n'inaha rwose nta kibazo." Turure igikapu ujye kuri polisi ubabwire ati: "Nari mbazaniye ruswa, muzabikore nta kibazo." Muzanshimira nyuma. Hihi. ஒன்று குறைச்சல் இருக்கு. Haraburaho ibandari rimwe, ariko hari amafaranga atuzuye aburaho. ஒன்று குறைச்சல் இருக்கு. We, hari ari kuburaho. Wagira ngo hari umubare bari babwiye. Cyo இருக்கு. Hari ibandari rimwe riri kubura. சரியா தானே இருக்கு? Ariko twayabaze neza, yo twakugeneye yaruzuye. Arahaguruka, namwe muyabare. ஒன்று குறைச்சல். Haraburaho ibandari rimwe, haraburaho umufungo. Baza kuyabara, akwiye muginga uri kuvuga ngo ntiyuzuye, hari umurara waba wakuyemo akantu. திருடன் police with Mubwire itandukaniro ry'umupolisi n'igisambo. White shirt போட்டுருச்சு. Twembi dushobora kwambara ishati y'umweru, yaba ari njyewe umupolisi n'igisambo kikambara ishati y'umweru nk'iki. ஆனா Ariko itandukaniro riba hano ku ikora. இதுக்கு ஒரு half inch sticker இருக்கு. Look. Mwebwe ikora ryanyu இருக்கு sir. Urabona ku ishati yanjye inyuma haba hariho brand. அதான் brand. Iyo ni brand, ni marque. பிராண்ட்னா தெரியா? Mu gihe no mu bandi y'amashati yambara nta brand iriho. அது Harya brand niyo mwita mu gitamiri w'iki? இரு. Izina rya kabiri. Kandi barabizi ko uyu musore nta zina rya kabiri agira. Mbega uhita uvuga ati ubundi brand y'ikintu umuntu yambaye ni nk'aho ari ryo zina rye rya kabiri nyine. Izina rya kabiri niryo rigaragaza umuryango uturukamo nyine, bene runaka, bene runaka. நைனா பேரு. Izina rya kabiri. நைனா பேரு தான் அது. Brand ni nk'izina rya kabiri kabisa. உன்னை யாரு manufacture Brand ni igaragaza aho ishati wambaye yakorewe. யாரு produce பண்ணது. Mbega muri make brand iba imeze nk'aho ari papa wawe, ari nk'izina rya papa wawe wakubyaye nimba uri ishati yagukoze. Ibintu gukomeza bamucyurira ko nta papa wagira, mbega bamwita umwana ngo wavutse muri bwa buryo, bavuga ko nta zina rya kabiri agira. இதுக்கு Ariko ishati yanjye ifite stamp, ifite brand. அதனால தான் வேல்யூ இருக்கு. Niyo mpamvu ishati y'umupolisi ifite agaciro kurusha iy'ibandi. இல்ல. Twebwe iba ari ishati ya leta, mbega ifite brand. அதனால வேல்யூ இல்ல. Ariko mwebwe amabandi mashati yanyu nta gaciro bafite. Ni nko kubwira umusore atuye nta gaciro ufite, nta n'izina rya kabiri ugira. ஒன்னு குறைச்சல் இருக்கு. Ayo mafaranga nababwiye ko atuzuye, uko mwayabara kose hari ikintu kiri kuburaho. பிராண்டுக்கு ஒரு வேல்யூ இருக்கு. அந்த பிராண்ட் இருக்கிற ஆளுக்கு மரியாதை. Iyo dufite agaciro tubasha kugaha n'abandi bantu. எவ்வளவு குறையுதுன்னு சொல்லுங்க. Sasa tubwire aburaho tuyaguhe, boss. குப்ராஜனா கஃபே. Mumwambike amapingu. Areba uyu, mwambike amapingu. Hey! பண்ணி பிடி ஆக்ட் போட்டோன்னு வச்சுக்கோ. Ndamutse ngufunze nonaha, கிடைக்கும். 3 years. uzi imyaka wamara muri gereza? Imyaka 3 yo kuba warunzaniye ruswa. கல்யாணம் இருக்கு. Ubukwe bwawe kandi bwari ejo ku itariki 11. போயிட்டா Ni ukuvuga ngo அவன் கல்யாணம் நின்னு போயிடும். Tugufunze nonaha wazasohoka nyuma y'imyaka 3. அது உன் marriage Bivuze ngo எப்ப நடக்கணும் njye waba uhisemo igihe uzakorera ubukwe ko ari nyuma y'imyaka 3. நான் தான். Uri kumva ukuntu ndenze? அதான் பன்வர் சிங் வேல்யூ. Ibyo nibyo bikwereka agaciro kanjye. வச்சுக்கோ. Ubu none ukoze ubukwe, If எப்போ? Umugore wawe yatwita ryarira, yatwita ryari? நீ தான் ஜெயில இருப்பிய. Yatwita wenda tuvuge nka nyuma y'ukwezi, ni urugero. Brand யார்தான் இருக்கும்? Pushpa ni izina ariko ritari brand. அப்புறமாயிட்ட Ngushyize muri gereza, umugore wawe ninjye wazahitamo igihe rero atwitira, kuko ninjye wazahitamo igihe uvira muri gereza uzamuterera inda. என்ன கைமுறுக்குச்சு? Kuri gufunga igipfunsi uri kunkanga. கோவம் வந்துச்சா? Warakaye? Uyu mupolisi afunze umutwe, waje ufungura icyo gipfunsi, uyakurayo imbunda. Police கிட்ட எல்லாம் கோவம் கூடாது. ஓபன் செய். Fungura ikiganza cyangwa nkurasa. Umusore yanga kugifungura. Fungura ikiganza cyangwa nkurasa. Open செய். கண்டுபிடிச்சா என்ன குறைச்சல் இருக்கு? Mwamaze kumenya amafaranga aburaho? ஏங்கடா. Basore, mwe muretse. Pushpa இது வரைக்கும் எழுதின Imibare ya Pushpa ntabwo ijya yibeshya. உனக்கு என்ன Mbwira amafaranga aburaho, nyakubahwa. Ah? Ngo iki? உனக்கு என்ன குறை? Mbwira amafaranga aburaho, nyakubahwa. Ubundi Pushpa nta muntu ajya yita nyakubahwa. உனக்கு அதுக்கு என்ன குறை Mbwira amafaranga aburaho, nyakubahwa. சொல்லு sir. Ako kantu ka nyakubahwa rero niko navugaga. இதான் குறை. Ako niko kaburagaho kuzana amafaranga ya ruswa muyaha umupolisi mwamusuzuguye cyane nk'aho atari umuntu wa danger, atari brand. இருக்கு ஒண்ணு குறைச்சு. Ako kantu ko kunyita nyakubahwa niko kaburaga. Uyu mupolisi ntabwo ari nk'abapolisi uzi ugaha ruswa wanabasuzuguye bo mu Buhinde. We aba akeneye kumuha amafaranga ukongeraho n'icyubahiro. Sir நீங்க Ubu noneho வாங்க. No kuza kuntumira mu bukwe bwawe, bari kumbwira ngo waza mu bukwe bwanjye, nyakubahwa. Uzajya umbona ujya unyongeraho nyakubahwa aho duhuriye hose. Polisi waje ufite akiryo, Pushpa niwe wari umunyakiryo ka mbere. Ifunguro y'amapingu aha. Ubu noneho amafaranga nayemera ubwo munyere mbwiye munyise nyakubahwa sha. Sir. Mujye mumenya ko nari mugenzi wanyu, mwambo bumwe mujye mumpa ruswa munanyite nyakubahwa. உங்களுக்கெல்லாம் எவ்வளவு தரணும் இதெல்லாம் சார் டிசைட் செய்யட்டும். Amafaranga nzajya mpabwa n'igihe nyahabwa, nyakubahwa, njye ninjye uzajya ubihitamo. Uyu yarasuzuguwe shawe, yasohotse ababaye. Pushpa kuntumira mu bukwe se buriya si washakaga no gutwerereza? Fata intwererano yawe y'agako. புது துணிக்கோ brand வாங்க. Ayo mafaranga wayo ugenda uguremo amashati afite brand, nawe ugire brand. சில Guhaye intwererano. Party இல்லையா புஷ்பா? அது ஏன்னு தெரியல, அன்னையில இருந்து அடுத்த 6 நாளைக்கு Sinzi impamvu, ariko guhera uwo munsi Pushpa Sinzi tu- yatangiye kubaha uriya mupolisi. Hano சொல்றேன். Icyo uriya mupolisi amusabye cyose akakimukorera, Nampata. ibyo amubwiye byose akabimukorera, yamusaba impano Pushpa akamwitaba yamwubashye. Eh. Pushpa atangira kujya yohereza impano kuri polisi, yubaha uriya mupolisi cyane. முகூர்த்தத்துக்கு நேரமாச்சு, மாப்பிள்ளை வர சொல்லுங்கன்னு ஐயர் சொன்னார். Ariko ku munsi w'ubukwe bwa Pushpa, அவனை கூப்பிட போனேன். twagiye mu cyumba kureba Pushpa ngo aze arongore umukobwa we, babakorere ubukwe. Pushpa turamubura. வண்டியும் அங்க இல்ல. Ndetse na moto ya Pushpa turayibura. Pushpa dore aho yibereye ku munsi we w'ubukwe. Pushpa ngo yaragiye aba inshuti na wa mupolisi, aca bugufi amuhakwaho. Pushpa ku munsi we w'ubukwe, ubukwe yabutaye, agiye kwisangirira inzoga na wa mupolisi. பார்க்க மஞ்சமா Bari kwinywera agasembuye. ஆடிட்டே. Bose ngenda kwemera, usiko n'intare wayitera ubwoba. அப்பதானே என் கூட எப்படி இருக்கும்? Pushpa, ariko urabona ko wize kunyubaha, usigaye unyubaha. சேர்ந்து Dore none twabaye inshuti, dusigaye tunasangira United Gin. Mama, Pushpa arihe ngo arongore? Ku munsi w'ubukwe Pushpa bamubuze. Nimero ya Pushpa bari guhamagara ntiri gucamo. இல்ல, இதோ நான் அடிக்கிறேன் திருப்பி. Nimero ye ntiri gucamo. Ariko Pushpa, Kalyanam- harya uyu munsi sibwo wari ufite ubukwe? இருக்குது போல. Turi hano turi kunywa amayoga, utagiye mu bukwe bwawe, afande. என்ன இருக்கு sir? Ubukwe rega n'ubundi bwaba. நானும் கல்யாணம் Niyo nakerererwa isaha imwe cyangwa isaha 2, umugore ntaho yajya nahamusanga. சார பார்க்க பேச time தந்து Ariko igihe wampaye ngo twiganire we Shekawanti, போறோம். nicyo ngomba kubaha. கண்ணால தான் ஞாபகம் வருது. Uvuze ibintu by'ubukwe ndibuka umbwira ngo கர்ப்பமாவனா ngo niwe uzahitamo igihe umugore wanjye yatwitira, இல்ல கர்ப்பமாவணும்னு நீ ngo n'isaha yatwitira, ngo uramutse umfunze. என்ன புஷ்பா? பேச அப்படி சொன்னீங்க. Ah, ko utangiye kubinyibutsa se, Pushpa? நீங்களாம் அப்படி பேசலாமா sir? Bwira impamvu wambwiye ayo magambo, afande. Pushpa தேவையில்லாம பாத்து. Ah, turi kunywa inzoga tunezerwa, wizana nawe ibibazo. சரி சார், ஏதோ நீங்க என்ன கஷ்டப்பட்ட சொல்லி Ahari ariya magambo wayambwiye ngo mbabaze. தானே ஊட் sir. Reka tubyihorere, nta kibazo. நான் Ariko நீங்க என் அம்மாவை அவமானப்படுத்தின விஷயம் ntago nakunze uburyo watutsemo mama wanjye wa munsi. தெரியல sir. நான் உன் அம்மாவை என்ன அவமானப்படுத்துச்சு? Pushpa, ko mama wawe ntigeze mutuka. எனக்கு அப்பம் பேர் இல்லைன்ற விஷயம் Waranutse ngo singira izina rya kabiri, mbega singira papa mu yandi magambo. யாரு மேனுஃபேக்சரிங் செஞ்சது? Muri make watutse n'uwambyaye nyine, ari we papa, ko yambyaye mu gasozi. செஞ்சது stamp. Icyo gihe wabyitaga ngo ni stamp, ngo iyo umuntu yakubyaye utarabyawe mu gasozi ngo bari stamp, ngo ufite brand. என்ன புஷ்பா என்ன Pushpa. இருக்கோ என்ன சொல்லிட்டு இருக்க? Wikwangiza ibirori, ariko tunywa amayoga. என் அப்பம் பேரை பத்தி பேசினா Iyo umuntu avuze ko izina ryanjye rya kabiri ko ntaryo ngira, பத்தின aba ameze nk'uri gutuka uburyo navutsemo, ko ndi ikinyendaro. Kandi iyo umuntu atutse uburyo navutsemo, அவமானப்படுத்த மாட்டேன். Aba ari gutuka mama wanjye, ahanini aba ari kumwita ko ari indaya. நொன்னா எல்லாம் நான் Kuva navuka abantu bose banuka ko navutse ku mugore w'indaya, ndi ikinyendaro. தண்ணி அடிச்சிட்டு தேவையில்லையாம என்னென்னவோ Pushpa, wasinze, uri kuvuga amagambo mabi, urebe. ID ஆயிடுச்சு. Hari akandi kamwe nshaka kukubwira. அது ஒண்ணு அதிகம் ஆயிடுச்சு. Hari ikindi kintu kirengaho. உங்களாட்டா ஒன்னு அதிகம் ஆயிடுச்சு, ஒன்னு அதிகம் ஆயிடுச்சுன்னு பேசி suspense. Icyo gihe wari uri kuntera ubwoba, hari n'ukuntu wakuyeho imbunda untera ubwoba. Bullet அதிகம் ஆயிடுச்சு. Mbona mu mbunda yawe habamo amasasu menshi. Mbunda yanjye habamo amasasu menshi. Pushpa wasinze, zana nkwereke. ஒன்னு ரெண்டு மூணு Abara amasasu ari mu mbunda. ஆறு இதா Ndabona harimo atandatu. என்னங்க? We cyagiye numvaga harimo arindwi. Police revolver. Iyi ni imbunda ya polisi. ஆறு bullet தான். Ibamo amasasu atandatu buri gihe. அப்ப நீங்க சொன்னப்ப கோவத்துல நான் கைய முடி Cyagiye nafunze igipfunsi cyanjye. Podala. Waraje unsesekamo imbunda. அப்ப என் கையில Urambwira ngo wandasa ninafungura igipfunsi. Kariya nako karambabaje ukuntu nkangisha ahita yirasa, ahita yirasa. Karambabaje ukuntu nkangisha ngo wandasa. Polisi ahita abona ko biri sérieux. Umuntu wirasa buriya abababaye, nubwo yari yasinze ariko abababaye. Amwereka amaraso, ayereka afande ati biriya bintu wankoreye kuri polisi byarambabaje byo kunsuzugura. Ntugasuzugure umugabo ngo wumve ngo byararangiye. He! Amwereka. நானு தேய்தாஸ். Bino uzi icyo bisobanuye, nyakubahwa? என் உடம்புக்குள்ள ஓடுது. Aya ni amaraso wa papa wanjye anemba mu mubiri. என் அண்ணன்க என் Papa wanjye பேர தூக்கத்துக்கு முன்ன yanshyizemo amaraso y'umunsi ambyara. Mbega amaraso aba agendamo ndi amaraso ya papa. என் Izina rya kabiri abo tuvuka kuri papa umwe ryo bararinyambuye nyine, ringaragaza nk'umwana nawe ugira papa we, ariko amaraso ya papa என்னை விட்டு என் yo ntabwo babasha kuyankuramo. Nanjye ndi umwana w'uriya mugabo. Amaraso rero niyo brand kurusha uko wakwitwa izina ry'umuntu ngo uri uwo muri famille ya bariya. Icy'ingenzi ni uko uba ufite ayo maraso yo muri uwo muntu. இதான் Iyo niyo brand. Ahita afata amaraso yasiga ku ishati, ati iyi niyo brand yanjye. Ushize baramubwiye ngo yambara imyenda itagira brand, ngo kandi brand aba ari igaragaza nk'aho ari inkomoko yawe. Amaraso yasiga ku ishati, aramubwira ati ntimukanyite ikinyendaro, ngira papa, aya maraso mva naye. சிக்கா வச்சாருன்னா Afande Shekawanti. இது புல்லட்டுக்கு பயப்படுற பேண்டுன்னு நினைச்சியா? Wari uzi ko kunkangisha isasu aribyo biri buze gutuma nemera ibyo uri kwanga ngo nta brand ngira? சொந்தமா தி Njyewe ndi brand yikujije uku mbona, n'ibiryo nitwaramo ninjye wabyiremyemo, nimba gutya nakuze meze gutya. பேசுனதுக்கு. Uzi impamvu wa munsi kuri polisi wansuzuguye ngaceceka, ngaceceka? அம்மாக்கு தான் கல்யாணமே இல்ல. Mama wanjye ni ukubera ko yambyaye atarakoze ubukwe. இப்ப எங்க வீட்டுல Mbega mu rugo rwacu nta bukwe bwigeze buhaba pe na bumwe. அது நடக்கலன்னா அம்மா வருத்தப்படும். Kiragiye kuri polisi nanje kuguhemukira kugira ngo sir நான் bitaza kwica ubukwe, mama wanjye akababara, இனி akavuga ngo nanjye nta bukwe nkoze, nawe ntabwo yakoze. Minisita aje mu bukwe bwe. உட்காரு. என்ன கேசவா? Pushpa ari hehe? என்னை பத்தி தெரியாதோ? Ibyo uri gukora ntabwo ubizi. எதுவும் கட்ட முடியாது. அப்படியா சார்? நாயா சட்டைய கழட்ட வைக்கவா? கழட்டு. Kuramo imyenda, iyo myenda mugenda mukangisha abantu ngo mwambaye imyenda ya brand. யார்கிட்ட மோதுறேன்னு தெரியுமா புஷ்பா? Ariko uzi uri gutesha umutwe, Pushpa? Panwar Singh. Banyita Banwari Singh. Panwar Singh she- Banwari Singh Shakawati niko banyita. அப்ப பேண்டையும் கழட்டு. Kuramo n'ipantaro yawe. Pushpa sir Shekhawat நாய ஒத்த Noneho bizavugwa ahantu hose ko Pushpa Illa. afande Shakawati namukuyemo imyenda agasigara yambaye box. மஜாவா இருக்கும்ல? Uzi uburyo ndi kumva ari ibintu byiza? விட்டுடா. Kuramo wakigoryiwe. Ari gusuzugura afande wamusuzuguriye muri ofisi ye. Kuramo iyo myenda muba mwambaye ya leta sha. Ayikuramo. Uyu nawe ahita akuramo imyenda ye, nawe akuramo imyenda, twese dusigare twambaye ubusa. Mbega box, bose bambara ubusa. Urebe Hey! தெரியுதா? பேண்ட கழட்டினா எல்லாம் ஒண்ணுதான், போலீஸ்காரனும் ஒண்ணுதான். Ubu twese ubwo twambaye ubusa nta muntu wapfa gutandukanya Shikawanti na Pushpa. காரனும் ஒண்ணுதான். Sibyo? உன் உடம்புலயும் துணி இல்ல, என் உடம்புலயும் துணி இல்ல. Ubu noneho nta myenda wambaye, nanjye nta myenda nambaye. ஒரு வித்தியாசம் இருக்கு தெரியும்? Ariko itandukaniro rirahari, twembi tutambaye imyenda. அவன் வாழ்க்கை இப்படிதான். Jewe n'ubundi natangiye ubuzima bwanjye nambara ubusa rwose, ndi umwana w'umukene ujya ku muhanda nta kintu nambaye kabisa. அவன் Imayibobo. இருக்கும்போது அவன் கெத்து தெரியுமா அவனுக்கு? Kuva nkiri umwana muto, nkiri n'umukene, nambara ubusa, narenzaga akuguru ku kandi, naringa gare, iyo yari imyitwarire yanjye. இதான் அவன். Uru ni rwo rwego nahoze ndiho kuva nkiri umwana, nitwaraga nk'ingagari. Nk'uyu munsi uko meze, uko nkimeze nkiri umwana ndi umukene, n'uyu munsi niko nkimeze. கெத்து இப்ப Nkiri imbobo ku muhanda. நான் ஓட்டு மேல இப்படியே போ Jewe n'uyu munsi nsubiye ku muhanda, barara bose n'abantu bamenye, bakavuga turiya ni wa Pushpa wacu, kuko n'ubundi bamenye nambara ubusa, nta myenda ngira ihenze. Bamenye bakavuga turiya ni Pushpa wa mujama wacu. நீ போய் பாரு. Ariko weho bagukuyemo imyenda ya polisi iriya leta iba yaraguhaye igukanga. ஒரு நாய் கூட Aya mbwa yo kuri ofisi yanyu ntago yakumenya, yakumukera, yagira ngo uri mayibobo ije, ntago yakwibuka kuri afande. போட்டுக்கிற சொக்கா இல்ல இல்ல. Brand rero ntago iba mu myenda. இது Brand iri mu buzima bwacu, uburyo tubayeho n'uburyo twitwaramo n'uburyo twasetinze. Ahubwo brand yacu, brand ntago ari imyenda. நல்லா கேட்டுக்கோ. Ibyo bintu uzahora ubyibuka, ntuzongere kunkangisha iby'amabrand. தான் இருக்கும் வர்ற துட்டு வந்துட்டு தான் இருக்கும். Bizinesi zanjye nzakomeza nzikore kandi nta n'amafaranga nzongera kuguha. இருக்கும் ஆனா மவ்வாத இருக்காது. நீ பிச்சை கேட்ட சாவு மட்டும்தான் உன்கிட்ட இருக்கும். மிச்சம் எல்லாத்தையும் சாச்சு வேண்டாம் வட்டா சார் நாய. Ubutaha niwongera gushaka kumvangira mu kazi kanjye, ibintu byose wari ufite nzabikwambura. Umupolisi wiyemeraga umeze nka Pushpa baramusuzuguye, aramubwira tutambaye imyenda leta yaguhaye ukajya kuri polisi wanyu na za mbwa ziharinda zakumukira, ntabwo zamenya ko uri umupolisi. Ati ariko njye nambaye ubusa nkajya imihanda, n'ubundi abarara abantu banjye bose banzi nambara ubusa nta myenda ngira, bamenya. Bose bahise bajya aho babarizwa bambaye ubusa. Turebe umupolisi agiye kuri ofisi yambaye ubusa, arebe nimba abapolisi bamumenya bakamuterera isari. Uyu nawe yaje mu bukwe bwe yambaye ubusa, kuko aravuga ati n'ubundi aba bose banzi ndi imbobo, nta kintu ngira cyo kwambara, bongeye bakambona nta kintu mfite bamenye bakavuga ati uyu ni uwacu. Afande yageze aha n'imbwa ziramumokera, imbwa ziramumokera. Uyu n'abaminisitiri baramubona bakavuga ati uyu ni Pushpa wacu, ntaribi buriya afite impamvu yambaye box, babona ari n'amafiyeri. Hey, abantu be baramubona bakamwambika vuba vuba, ati mwambike umukire yikorera ubukwe, wabona ariyo mpamvu yari akuyemo imyenda ngo tumwambike vuba, we basanzwe bamuzi. Afande yageze ku kazi, imbwa yajyaga imubona ikamuterera isari, iramumokera. அடையாளம் தெரியல நினைக்கிறேன். Afande, uzi ko n'imbwa itakumenye wana? Nanjye nari nkuyobewe. Afande yarababaye, yarababaye. Pushpa mbega yari ameze nk'uri kumubwira ati wowe ujya uvuga iby'amabrand y'imyenda, ati imyenda yonyine uyikuyemo nta gaciro we na kamwe waba ufite, avuga ya myenda nyine ya polisi, ati ariko njye imihanda niyo nakwambara imifuka yita ibikiri ya yindi barara. Pushpa nuko yinjiye n'amaraso rwose mu bukwe. Ubukwe si ubwanjye, ntibariye ntibanyweye, yicaye hano. Chérie, byagenze bite kusa gutyo ufite amaraso? Byagenze gute? Eka nkurongora ibyo nkurongora sha. Nawe sina amwambika bimwe babambika by'amazahabu. Uyu yararakaye, bamwambuye icyubahiro cye nk'umugabo. Yafashe amafaranga yose Pushpa yamuhaye, ariya mafaranga nimba ari nayo atuma bansuzugura, ziriya mayibobo, ayasukaho inzoga yatwike. Pushpa na flower. Chérie, hari umuntu wari waratekereje ko Pushpa bisobanuye ururabo. Wumve amagambo Pushpa ari kubwira umugore we. Umugore amaje ati Pushpa uvuye? Pushpa ati chérie, hari umuntu wari waratekereje ko Pushpa bisobanuye ururabyo. ஃபயர்னு சொல்லிட்டு வந்தேன். Mvuye kumwereka ko Pushpa bisobanuye umuriro. Basi nizere ko birangiye. Oya. ஆரம்பிக்க போ. Ubu nibwo bigiye gutangira ahubwo. என்னாச்சு sir? Byagenze bite nyakubahwa? Pushpa, Pushpa, ibintu nkoreye, ibintu nkoreye. Umugabo aranaseka. Ibaza umugabo utwika amafaranga kuri uwo ari we wese uzagerageza kumbangamira, ntago azigera anesha, ntago azabigeraho. Uyu mugabo nawe atwitse amafaranga. Umugabo utwika amafaranga kuriya agaseka kuriya aba ameze nk'uri kuvuga ati ngomba kukurangiza. Tegereza igice cya kabiri, Pushpa azaza arenze kurushaho, bizaba ari umuriro. Igice cya kabiri batangiye kucyamamaza, ariko isi yose yakangaranye ati Pushpa noneho part 2 aratwica, aratumara. Utazacikwa na part 2. Niyo mpamvu nkubwira ngo buri kwezi ujye uhorana abonnement yawe y'agasobanuye films.com, ureba nimba yenda gushira ubuguzi ahubwo nk'umwaka ubundi mwagiye mwishyure mukagura umwaka. He, ciao ciao.